Fruit. Undi wawe utsomba nkana. Utaje kukubita ngo kibabaze nako gishobora fanta. Kikubite cyane. Wanga. Ushaka date. Kuje. Turorinze amarori. Muri kya? Turinga wa musirikare cyakoze hariya byari bikaza wa musirikare giye yimbitekereje binera nubwo iki serikare cyobawe kabisa n'uburi kumbwira uko tigankwereke uretse no kuba ari umusirikare ahubwo gakanguje n'umuntu nawe wakenye uzi mu yacu n'uko byari bimeze yewe mbaza tudagenze ndahene uzi byambayeho yewe yararashi ndarikwiye nuko byagenze ariko umve ko byari neza warundo ahubwo se nta rwo twagana twari no kugana uyu mugabo akakitwa kamucyura buhora kira banza wumveho nawe amenye ngo ni ibiki nkanje kadete ninjiye mu gisirikare vuba nakuntu andabura kwambye ku ni gisirikare kimeze ora babaje uje mu gisirikare vuba foka cyose ibintu by'abasirikare ntago biba byoroshye ubwizo kuri urumbes ari ibintu noneho harantu twagiye mu mashyamba batwitanye n'ibyihe turarasanye murumba noneho njye wumva ntabwo igisirikare yingishaka uyu mugabo se ubu harabura ukwezi uko ubona inkweto nigendera ibintu byo kwirirwa barasana ntabwo nibishaka rwose hapi cyangwa ni popo hapi ngunge se gusa sinasize umugore wacu urumbes umugore sinzi niba yaranatwise ahubwo nanjye ndatashye oya gusa wari wakubitwa hari ukubita n'amanyatota wowe ndatashye agatoretso kamabyo barakamena ahubwo amahera urababara baborosi urabibona Ushaka date. Kuje. Ufungia buti. Rakishi. Soja. Ndiye kiwa kandi karabu kamenye tangira parede turajyana you are going turn light light turn Akosha. Mundi wawe utsomba nkana. Utaje kukubita ngo kibabaze nako gishobora fanta. Kikubite cyane. Ifashe mwaje mu misi. Namaza fanta. Wakatas kunja gumi.
ni wane. Kudewa na usha. Jose vila kureba fan. Vuzo kuchika de. Joba menyeleje fan. Yala, mega fan de wit. Afanda ni ombi menya ngabyoza mbere no nduri kibyinje. Fanda. Kudwa mai bino bibo. What? Chenga bi commanding. What? Across skills. Ji. Squitra. Im tsrori inse. Am tsrori. Muri tya. Aha. Yo simu le ahote tya. Ji what? Ni dia lori lori awon mo ni. Ni kwa tayar? Imporin ta muni tayar. Aba kiri nyuma. Mushibure mushinire no me. Afond. Ari cyo mbona gifitine nge hano. Oh kari. Yene. Gifitine ni. Fokaje simu le. Ugipfura ibisika.